nubona umugabo ujye ubona Imana. Umusaza wari warakazanuye. Iyo tuvuga gukazanura nta nubwo abantu bose bumva ibyo ari byo. Ni umusaza kugenda kugira umugore umukazana we. Ntiyagiye ngo abeyo wenda. Ariko hari n'ababikoraga bakabayo. Akamugira umugore wa kabiri. Buriro uravuga yuko bira byo kukazanura byabaga ari icyago cya Satani se. Iyo basuzuguye umugabo wawe, wowe madamu n'abana musuzuguritse inshuro icumi. Umugore wa mbere ni umukecuru. Uwo mukecuru ntiyari n'umukecuru wo kuba yamuta kuko bari bari mu kigero kimwe. Ariko yaramusize ajya kwibanira n'umukazana we, uwo mupapa. Ntako byari mu muco. Byabaga ari sakirirego. Urabona ari umuco. Byabaga ari sakirirego. Gukazanura. Ahubwo kubera ko igihe cyose umugabo yabaga yubashywe. Mana tugushimiye imirimo y'amaboko yawe, tugushimiye imbabazi zawe nyinshi zitumye turiho, tugushimiye kandi imbaraga ujya ukoresha kugira ngo uturengere, kubera ko ibiturwanya ni byinshi ariko ujya utanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Ishimwe ni iry'Imana isumba byose mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Mana kubw'abagore warinze, abagabo warinze, ingo wubatse. Ndagushimiye kubw'abana watanze. Ndagushimiye abanyeshuri mbega uwite ni byinshi. Kandi byose ibiriho ku isi n'ibizabaho mu isi no mu ijuru ni wowe utuyoboye. Turagushimiye ko utuyoboye neza, uraturwaniriye kandi uraturinze, utwitayeho. Izina ryo nirihabwe icyubahiro. Hano tuje kuganira ngo twungurane inama n'ibitekerezo kugira ngo turebe ikintu cyaduhesha amahoro n'icyatuma tugera iwawe mu ijuru. Nudushoboze nitubumbura akanwa ni wowe uvuga, tukubere mikoro kugira ngo ubwire abantu bawe, utwigishe iby'ubwenge, utw'Imana kugira ngo tubashe kubara iminsi yacu neza dusigaranye tuyigukoreremo mu izina rya Yesu Kristo. Turinde Satani, ahubwo Imana iganze imitima yacu n'abantu bose bagiye kudukurikira mu izina rya Yesu Kristo bambwe ku musaraba i Gorogota. Amen, amen. Tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu inkuru mpamo. Aho tugenda tuganira ku bintu bigiye bitandukanye ariko n'ubundi biturutse kuri inkuru mpamo. Ushize ko ari turi kumwe turi kwiganirira twabonye yuko hari abakozi baba harahawe misiyo. Misiyo yabaye misiyo. Yego. Abantu babibonye kubirirwa bakwandikira, ntabwo ariko na feedback. Abantu baranyandikira, abantu barampamagara, hari abambwira bati turabihuje natwe byatubayeho. Wenda nubwo batarabasha kubitambutsa mu bantu kugira ngo abantu bamenye aho bategerwa ko ari henshi, burya Satani ategera henshi afite amayeri menshi, ariko nabo bazabitambutsa mu gihe cyabo. Misiyo yo gusenya ingo ko ari hatari. Misiyo yo gusenya ingo ni hatari. Bisubiremo ngo ni hatari kubera yuko erega urugo ni ikintu gikomeye. Emi, urugo buriya Satani warimbuye urugo, washoboye urugo. Arimo ararangiza umushinga w'Imana. Yasenye urugo rumwe mu ngo igihumbi ziri mu gihugu, abasigaye 999. Ese yabashije gusenya 500, hasigaye zingahe? Kaba kabaye. Aba yagiye. Niyo mpamvu rero akorana umwete. Kandi nibutse abantu badukurikiye impamvu Satani arwanya urugo. Muri ubu buryo bwo gusenya ingo, muri ubu buryo bwo kurwanya abantu bubatse ingo, ni uko urugo ari umushinga w'Imana. Tujya tubibona abantu bagiye gushinga urugo, umukobwa yarabengutswe n'umusore bakagera mu gihe cyo kubana, bakabashyira ku ruhimbi, bakabasengera, bati umushinga Imana yatangiye, umushinga mwatangiye, ni Imana igira uruhare muri uyu mushinga. Nta mukobwa wakwirambagiza ngo bikunde. Ntabwo yakwijyana ku musore ngo bikunde. Kimwe n'umusore. N'umusore nawe. Oya, abasore wenda hari akumwihariko buriya ku bagabo. Nicyo ngira ngo mu kanya turaje kubivuga. Abagabo hari ubutwari Imana yabahaye. Wowe ufite uburenganzira bwo kurambagiza wenda n'abarenze umwe, umwe akanga undi akanga, ariko ukagera ku wo Imana yakugeneye. Ntako se umukobwa yatangira arambagiza akarambagiza uwa mbere yakwanga akarambagiza uwa kabiri? Sisi bose ari abakobwa birambagiriza. Nabyo birashoboka kandi bikagira n'umusaruro. Ubona ingo za kera n'iz'ubu ngubu zitandukaniye? Urugo rwa kera
cyangwa se umuryango uko wari wubatse kera uko urugo rwa kera rwari rubayeho n'urugo rw'uyu munsi harimo itandukaniro rinini cyane navuga ko urugo rwa kera rwari rwiza n'urugo rw'uyu munsi ni rwiza ariko itandukaniro uko abantu babibayemo biratandukanye ari nayo mpamvu muri ibi biganiro mujya mugira cyangwa tujya tugira harimo kuganiriza abantu intumbero yanyu si ugushaka ko ingo zubakika muri ino minsi urabona ko satani yakajije umurego ariko n'imana nayo inyuze ku Irere TV inyuze ku zindi cano zitandukanye inyuze mu bakozi b'imana batandukanye nayo ifite ubundi buryo iri kugenda yubaka uzi ko tuganira gutya hari umuntu wari ugiye gusenya agahita guhamagara ati wowe bigenda bite ese byagenze bite kumuganiriza byonyine yari yikoreye ivarisi agahita yisubiza mu nzu rero urugo rwa kera reka mbihere hepfo iyo ngiyo kwa ba mama na papa mu cyaro iwacu aho twahoze kuko ntabwo twebwe twavukiye mu mujyi ako bifitanye isano burya ingo zose muri makeya ni zimwe hatandukaniye ibikorwa bikorerwamo uko abantu bazibayemo cyangwa ahantu uko hameze sorry hanyuma rero ba mama barabyukaga kare kare akabazi ko agomba kwita ku by'urugo akabazi yuko agomba kujya gushaka iby'abana barya akahirira inka sibyo bakoza ibyansi ibitunganywa byo mu mirima bya bishimbo bakagosora ya masaka bya bici bakabyegeranya byose bakaza bagashyira mu nzu sibyo hanyuma ba papa nabo papa yarazi yuko agomba guhinga gahingira urugo nubwo mama ari bumufashe numufasha sibyo ubwo nivuga mama na papa nimuze kumva ni mama wanjye na papa wanjye gusa oya ni muri rusange nubwo mama ari bumufashe ariko papa arabizi ko ari we uri buhinge ahakomeye reka nibutse abantu mujye mubikurura mu byibuke cyane kera niba n'ubu bikibaho ntabwo mbizi ariko ububona ko hari akantu kajemo ka satani yaratuvangiye uzi ko umuntu yajyaga guhinga mu cyaro haraho bita mu kabande mu migende yajyanye n'umugore umugore yajya guhinga ku ruhande umugabo ati hoya ati jya hano hagati hameze neza reka mbanze ngutangirire aka kantu njya nkunda kubwira abantu ntabwo abagabo ba kera nibuka abapapa ba kera abonzi hano twari dutuye ndumva ntazi umugabo ukubita umugore ntawe nzi numvaga bavuga kandi suko amakimbirane atabagaho yabagaho ariko babyitwaragamo neza utahuko mbibutse ikintu abantu turi kuganira abamama ba kera bubahaga abagabo cyane muzabyumva mu bitaramo bya nimugoroba indirimbo abantu bajyaga baririmba wumve amagambo bavuga ukuntu bajyaga bagira inama abakobwa bazajya gushaka akamubwira ati nyoko bukwe gitinywa sobukwe cyubahiro amagambo nk'ayo ngayo amubwira uko azifata nagerayo niba uvuye iwanyu ugenda wambaye igitenge mu gatuza ntabwo uzajya imbere ya sobukwe wambaye igitenge mu gatuza biratandukanye ni ukuvuga ngo ugiye ahandi hantu hadasanzwe ni ahantu woherejwe muri misiyo y'imana ugiye gukora umurimo w'imana hariya muri ruriya rugo sibyo itere hari ikintu imana ikohereje gukorayo none se tukiri aho ngaho uri kuvuga yuko bubahaga abatware baba bagore ba kera ubu ngubu byaba biri guterwa n'iyi jenda se jenda baransi reka tubibaransinge twumve nibyo se buriya nibyo se iki gituma muto babagabo oya ni iterambere ryinshi kubera ko rega na kera buriya agenda yari iriho keretse abantu batakoraga agenda mu rugo rwabo ariko se buriya kera umupapa yari kuza akitora akagurisha imirima akajyana gusa ngo ni uko ngo ari umugabo amafaranga agahita yajyana reka da yakiraga abo ni ababaga n'ubundi
guhera mu iterura hepfo hariya hari ukuntu umuntu abaho akaba biterwa n'aho wavukiye n'umuryango waremye aho wakomotse uwo muryango uko wabayeho mu muryango niko nawe ugiye kurera umuryango wawe niko ugiye kububamo niko bimeze ariko Prisca nibwo turi kunenga wende iby'iki gihe sibyo ariko kera naho hari ibyo tubanenga urugero hari ibintu niba twabyita umuco ukazanura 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 yego ya reka rero nkubwire ibibi byahozeho kuva na kera no kuva ku bwana wa none se imana ijya kuteza umwuzure kwa Noa utekereza ko hari habaye iki ni ibyaha byari byabaye byinshi ngo bimaze kugwira ntabwo rero ari kwa ba papa gusa ibi bibiriho kandi ubitera numwe ni satani ako niturwanya satani azaduhunga buri uravuga yuko birabyo kazanura byabaga ari icyago cya satani se kuva kera nibaza ari byari mu muco unako byari mu muco byabaga ari sakirirego urabara umuco byabaga ari sakirirego ukazanura ahubwo kubera ko igihe cyose umugabo yabaga yubashywe nyine barebaga hasi cyangwa n'iryo ryari iterambere ryabo ryagezwe mu oya reka nkubwire nubwo ntari buvuge ngo ninde kubera ko ari mu muryango w'ahantu nzi ariko ndamuzi umusaza wari warakazanuye iyo tuvuga gukazanura nta nubwo abantu bose bumva ibyo ari byo ni umusaza kugenda kugira umugore umukazana we ntiyagiye ngo abeyo wenda ariko hari n'ababikoraga bakabayo akamugira umugore wa kabiri umugore wa mbere ni umukecuru uwo mukecuru ntiyari n'umukecuru wo kuba yamuta kuko bari mu kigero kimwe ariko yaramusize ajya kwibanira n'umukazana we uwo mupapa ariko umuhungu ubwo byagenze bite umuhungu yari yaratabarutse yego ariko ubundi umukazana by'ukuri mu muco wa kera umukazana yari umwana mu rugo umukazana yari umwana burya umukazana yanavuga sebukwe ni papa nubwo ari papa w'ubukwe ariko ni papa ni umubyeyi aje asanga ntabwo aje kumubera umugore ese ibyo bintu ni umuco ariko ubu ngubu si hari abantu bashobora kuvuga ati biracyakorwa n'ubu ariko si umuco turabinenga ntabwo tubishima ntabwo twabishima hanyuma rero ikintu nakubwiraga cyo nari ndimo mbwira abantu turi kuganira ubu nonaha kera abadamu bari babayeho nk'abana ariho aho nkomoje ngo mukazana yari nk'umwana mu rugo iyo wageraga mu rugo kwa sobukwe kwa nyokobukwe wabaga uri umwana mu bandi aho abandi bana binjiye mu cyumba nawe wakwinjiramo birumvikana hari uko ugiye wigengesereye kubera yuko nawe urabizi nubwo ari kwa papa wawe nubwo ari kwa mama ariko ni kwa papa w'ubukwe ukwiriye kubaha kubera ko hagize uko witwara nabi inama yakwigaho da inama yaterana ukaba uzi ko nugera kwa nyokobukwe hadakubuye ntabwo uri buvuge ngo si ubukuki w'abakobwa batakubuye hoya nawe uri umwana uratora ke umweyo ukubure muri rwa rugo usigaye mwabuka umukuburiye niba usanze yari arimo agosora ibishyimbo hanze uramubwira uti mama azana nk'uruhuri bya bishyimbo nawe ubigosore si byo ntabwo uri buvuge ngo kubera iki bantuze batabikoze baba ari mu kazi bawe hoya nawe uri umwana muri urwo rugo urumva atari umwana hanyuma rero niyo habagaho abahungu abagabo abasore babandi bakiri migirigiri b'abanyarugomo agakubita umugore umugore ntabwo yabanzaga kwahukanira iwabo yabanzaga kujya kubibwira nyirabukwe na sebukwe kandi ababyeyi beza bafite gahunda yo kubakira abana papa na mama rwose papa we yashaka no kugukubita agakubita umuhungu we kuko yakubise umukazana cyane rwose none utu ntiyamukubita atari umusore uzi ko umubyeyi agukubita yicaye ku ntebe ndiguhita mbikurura nkahita mbizana muri viziyo yacu reka tube dushyizeho akitso hanyuma icyo navugaga umugore yari umwana mu rugo noneho
umugabo urumva uko twakuze tubona ba mama na ba data umukobwa yitorezaga kuri mama we musore akitoreza kuri papa we twakuze tubona ba papa aribo bashinga inkingi z'ibiti sibyo bo bakuru ngo aribo basobeka aribo bazana imisanzu aribo bajya ahantu hakomeye ntabwo ba mama wabagufite n'umutwaro ukomeye wahura na papa ndakuvuga umumama wa umugabo wawe yaza ariko ubwo nge mvuga umugabo kugira ngo byumvikane agahita avuga ati zana nkwakire zana nkuruhure ukagenda wowe wirera umutwe bya bintu yabyikoreye ni ukubera iki abagabo n'imbaraga ubundi abagabo n'imbaraga mu ijambo ryiza bibiri ikoresha bibiri avuga ngo umugabo ni umutwe w'urugo kandi umutwe ni wowe wikorera umutwe ni wowe wikorera ibibazo ni gutekereza umutwe ni ukora imibare umutwe buri umutwe umuntu awukuyeho nta cyaba gihari urumva ko bibiri bigereranya neza umuntu aba yapfuye ahagaze umutwe uvuyeho nta cyaba gisigaye bibiri rero avuga ngo umugabo ni umutwe w'urugo mu mvugo y'ubu ngubu bibiri abamama no muri leta uzumva intera ivuga ngo turi ba mutima w'urugo nabo barikuye muri bibiliya umugore ni umutima w'urugo urumva nufata umutwe ukawugereranya n'umutima birajya kungana kuko byose bifite ubushobozi kimwe kibuze ikindi kirapfuye ariko umutwe ni ugaragaza isura bagukuyeho umutwe bagatereka isura y'undi muntu bahita bavuga turiya bakubiseho nk'isura wenda ya Jean Claude bahita babona uyu nguyu ari Claude kubera ko umutwe ni wuvuga umuntu ni utanga igisobanuro cy'umuntu uwo ari we burya rero umugabo ni utanga igisobanuro cy'urugo uvuze neza yuko umugabo yagiraga gutya ubwo turajya tubihuza n'iby'iki gihe yego akita ku nshingano ziwe akabikurikirana byose yego iby'iki gihe noneho ubona ari ihehe bipfira nuza kubigereranya ahantu bipfira narindimo mvuga ngo umugabo ni umutwe w'urugo niko bibira yatubwiye kandi umugabo burya twebwe muri ubu buzima bwa gikristo umugabo agereranywa na kristo kristo nawe ni umutwe w'itorero hanyuma kristo kubera ko ari umutwe w'itorero niwe witangiye itorero araripfira uzi ko yemeye gutanga n'amaraso yemeye gutanga n'ubuzima umugabo rero nyaboneka abagabo ntimukibagirwe inshingano zanyu muri abanyembaraga kandi muri abantu bakomeye ariko ya reka mbanze nka soze umugabo agombye kwitangira urugo agomba gukora uko ashoboye aho byanze agomba kujya no mu kiraka hari abajyaga gukora imisiri agakora umusiri bakamuhemba igihumbi atari buryo atari buyaryeho yakoze ishyano yaguragamo icupa ry'urwagwa ijana ngo ndavuga ibyonzi sindi buvuge byeri yo mu mujyi kuko abagabo benshi baba banywa inzoga sibyo umusiri ni ikintu kurwana ni iki umusiri navuze ngo ni ikiraka navuze ngo ni akazi naho umuntu aba yaravukiye hari imvugo kera abantu bajyaga bakoresha ngo imisiri kanaka bakoze umusiri kurwana nyine ni uko bagiye babita ariko ukuntu uburyo imvugo bayigoreka ariko umusiri urumva nabyo n'ubundi ni ukurwana mu giswahili baravuga ngo ni kupambana ni ugukora ibintu by'imbaraga ni ugushakisha rero umusiri ni ukujya kubwira umuntu uti mpa ikiraka cyo guhinga mbahingire ukamuhingira kuva mu gitondo kugera saa sita akaguhemba igihumbi akavuga uti muri iki gihumbi rero reka nkuremo ijana wenda ngure fanta sinzi nimba fanta nayo yaraguraga angahe hanyuma ya 900 asigaye ugashyira madamu nawe akareba nimba ari bukuremo ubugari n'indagara n'inyanya mugakora isosi aho naho n'ubuzima nyine bitewe n'uko bwenstein nakubwiye ngo biterwa n'urugo rwari rwo nuko babibanyemo hari urugo babaga wenda bashaka kuba bacennye ubukene si icyaha nta nubwo ari ingeso hari n'abandi bashaka kuba bifashije ariko uko nubatse ntabwo ariko runaka yubatse kandi uko nubatse ubwo ni uko nguko
ibyo ndimo ngomba gusenga Imana nange kanzamura sibyo kuko mvuze ngo wena ntitwabivugira rimwe ibintu byose ngo tubimara uyu munsi nibikunda tuzanshena uretse ko atari hano gusa yego ntabwo nashaka kubaka nka nko kwa runaka ngo bikunde burya ngo ushaka kubaka ngo ushaka kubaka nkuko mugenzi we yubatse burya ngo amazi wayamara kuko hageze naho wabona abandi bubatse ukundi ushaka nawe ukajyayo rero umugore umugabo yari imbaraga z'urugo kera najyaga numva indirimbo baririmbaga zira zaburakeye urazibuka bavuga ngo umugabo ni imyugariro wudahari ngo turasuherwa waba waje tugasusuruka ngo nta kidukanga nka ruzagayura kuko nubundi uri imyugariro sibyo siko ivugitse iyo ndirimbo yego ndumva nyibuka wowe nimba uyibuka siko umugabo yavugaga ngo ko ntugasaza uri ishema rishengura urayibutse ngo iyo udahari yego ni imbaraga z'umugabo babaga bavuga iyo udahari turasuherwa waba waje tugasusuruka nta kidukanga yasingira ngo ni umugabo wayiririmbira burasa yarayiririmbye cyangwa yaririmbiye abagabo bose niba atari uriya mugabo wayiririmbye yaririmbiraga papa we nawe azaba papa ariko yaririmbiraga papa nta kidukanga nka ruzagayura kuko n'ubundi uri imyugariro babonaga ya mico rya shyaka kwa kuba umugabo kwa kuba umutwe utyo rwose umugabo yagiraga ishyaka ry'urugo agahora ashaka iterambere ry'urugo rwe agahora ashaka ikintu cyatuma urugo rwe rutavogerwa nta umuvogerera abana nta umuvogerera umugore yahahiraga urugo abadamu guhinga afite umugabo yarahingaga ariko bitanamureba cyane yarebwaga no gutera intabire sibyo kujya gushaka imigozi yo gutera imbuto yo gutera abadamu bagatora ibishyimbo bakaba bazi ko bazatera sibyo nta mugabo nanone wajyaga gutera hari imirimo y'abagabo n'iy'abagore kandi akanatunga abagore wenda ugashobora gusanga yaratunga n'umuryango urenze umwe gore wa kera umugabo yamuguriraga igitenge rekada naho amafaranga yaba ahari yarasabaga nk'umwana yemwera nkeneye umwenda wo kwambara ati yego nabyumvise akagenda abizi ko umugore akeneye igitenge nawe cyagihe avuye kunywa yazatahuka ukabona rwose abagabo ba kera bafite ukuntu batwaraga n'agakoni atya ku rutugu ukabona yazanyeho akantu inyuma iyo ngiyo akamuhereza umugore ari nk'umwana mu rugo ko wumva kera umugore ari nk'umwana ubu ngubu abagabo mukabwara abagize abana ngo umugabo ngo ni umwana niyo mpamvu nyine tuba tugira ngo emi twibukiranye ku mateka kera hanjye urumva nanjye hari ibyo nzi noneho rero wa mudamu yari nk'umwana ko ntacyo bitwaye abantu basigaye bumva indimi zose nanjye kuvuga ngo komusa noneho muri ubwo buryo ugasanga n'umugore yubaha umugabo nk'umuntu umukuriye te buri impamvu umwana yubaha papa na mama ni iki niba areba kuri buri cyose azi ko ari byose bye azi ko abo bantu ari byose bye umugore aba agazi ko umugabo ari byose bye sibyo ku mwenda ku gutunga urugo kuri buri kimwe cyose hanyuma rero aho bitandukaniye n'urugo rw'ubu munsi hajemo uburinganire biraryoha ariko birenze urugero birabiha impamvu urumva tubikompare cyane na kera kera nibuka ko hari igihe washaka kuza gutira isuka bakakubwira ngo ntabahari kubera ko umugabo adahari ntabwo ntize isuka y'abandi ntabwo ntize umuhoro w'abandi kubera ko papa adahari hari ibintu nakubwiye ngo umugore ari nk'umwana mbibutse n'abagabo barwanaga kera bo twagiye twumva wenda ariko sina cyane nawe uzengurutse amaso wibuke iwanyu kera usura amateka n'abagabo barwanaga kera ntabwo yakubitiraga kwica nta muntu nzi w'umugabo wigeze wica umugore kera ntabyo nzi emi haruzi usubize amaso inyuma haruzi njyewe nawe ntawe nanjye ntawe nzi kera hanjye ntawe nzi ubwo n'abandi bazatwunganire niyo yakubitaga umugore
nabwo yamukubitaga nk'ukubita umwana kubera nyine kumurebera muri hahanda murebera arabona ni nk'umwa uretse ko badamu nyine bari bafite izindi nshingano no kuba hari undi musaruro baba bagomba gutanga mu rugo no kuba babyara abana ariko ubundi nawe yajyaga mu bana akaba umwana mu bandi none musigaye muhashyira abagabo nta none uti umugabo ugufata nk'umwana ye ngo ntabwo mwakubaka oya cyo nari mvuze rero iby'uyu munsi iterambere ryaraje kandi iterambere ni ryiza rizana ibyiza ni ukuri turasusuruka turabona turakanura turareba ducira igita ku ifaranga tuzi gukora tuzi natwe gucuruza tuzi kwambukiranya imipaka yego ariko ndumva niba kera byari byiza mu rugo hari harimo icyubahiro umugabo afite icyubahiro agomba imijya nibuka kera ukuntu abana twubahaga ababyeyi kandi wibuke ko iki cyubahiro ntitukizamukana nicyo umugore azubaha umugabo kuko uyu mukobwa yabonye mama we yubaha papa we uyu mupapa wafashe neza umugore njyewe reka nkubwire mu rugo iwacu utwo nibuka kuko njyewe iwacu bapfuye ndi muto cyane ako ibyo nibuka data na mama barakundanaga mu buryo rwose hanyuma rero niba narakuze mbona papa akunda mama njyewe nzanga umugabo wanjye ntabwo byakunda niba se mama yarakuze abona mama we nyogokuru wanjye yubaha papa we sogokuru wanjye iwe azasuzugura umugabo ntabwo byakunda sibyo urugo ubayemo uyu munsi nirwo uri kwitorezamo uzaba we ejo hazaza niyo mpamvu abadamu ababyeyi dukwiriye gutoza abana bacu abo bazabamo ejo imyitwarire yawe iramwigisha uko azaba ejo imisegenda tuyihorere urabona ariyo ntandaro impamvu nsindagira hariya hepfo no kugira ngo abantu bibuke jenda ni nziza hanyuma rero abadamu bamaze gukora ku mafaranga niba mu cyaro hariya hepfo ba papa na ba mama barabanaga bikaba byiza nibaza ko uyu munsi abadamu twasobanutse cyane tukagira n'amafaranga tukagira n'ibyiza tukaba dusigaye tuzi gusohokana n'abagabo bacu tukarya burusheti kera baravugaga ngo umugore uriye ihene amera ubwanwa ariko kera habaga n'utuntu twose hari ibyo twanengana n'ibyo twashima ariko ibyo twashima nibyo byinshi tukaba dusigaye tuzi kujyana n'abagabo bacu mu kabari tukarya ka burusheti bakatugura agafanta sibyo ibyo byose turabizi uyu munsi ntekereza ko niho byari bikwiye kuba byiza kurushaho none se nimba iterambere ryaraje rikazana ibintu byiza ryaraje rizana ibintu byiza ngo bitugire babi cyangwa iterambere ryazanye ibintu byiza ngo bitugire beza kurushaho kandi wa mugani muri iki gihe umugore nawe asigaye yarabaye nk'umutwe w'urugo oya wibuke ko kera baravugaga ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi abagore se usanga mu arufite ijambo kurusha umugabo subizi se biba byapfuye icyubahiro cy'umugabo gihoraho umugabo naho yaba ari igikuri umugabo naho yaba apfuye ijisho naho yaba acitse ukuguru ni umugabo bibiliya itubwira ko imana ngo yaravuze ngo reka tureme umuntu ase natwe amere nkatwe ntibivuze ko umugore atari ishusho y'imana ariko umugabo ni ishusho y'imana ijana ku ijana nubona umugabo ujye ubona imana sibyo hanyuma ngo imana ubundi umugabo ni umurimo w'amaboko y'imana n'umugore ni umurimo w'amaboko y'imana ariko mwirema turatandukanye umugabo yarahanzwe umugabo ni icyubahiro umugabo ni icyubahiro hanyuma rero imana iravuga ngo noneho reka uyu muntu muhe umwuka azajya awuhumeka imana ngo imuhumekeramo umwuka wayo uyu muntu urumva atari uw'agaciro uyu muntu ni umuntu w'icyubahiro reka nk'uwo urugero kwa ntuze muziranye w'umupfakazi abapfakazi ndabakunda kandi imana ibakomereza amaboko ibi mvuze ntibibakomeretse ahubwo bibongeremo imbaraga njya nkunda kubabwira ngo ni ba mukamanweri ni ba mukayesu utekereza ko wowe kwa mukayesu wahavogera uko ubonye
nawe kwa mukamanweri ntabwo wamuvogera kubonye uru rugo rurashinganye eh ariko noneho aho ni mu mwuka ku bantu basenga ba Kristo kuri hahandi hasanzwe rero byayo nashaka bafite taje ari kwa mukamabano kwa mukamabano urumva havugitse wenda ni muri etaje afite amamodoka afite nibintu ariko umutwe utariho biracimbutse nta kintu kiriho binawe yitubishyira mu bwenge wumve ariko nihataho umugabo nashaka bari wa mugabo w'imyaka 30 umugabo afite 40 hagize agaciro do rwageze hariye nihashaka bahataho umugabo ucitse kuguru kuko hataho umugabo rurarwo icyubahiro gise kibafura ndabeshya yego niyo mpamvu okay ubwo turi bwaze kugaruka rero turebe kwa kuba kutumvikana ku mugore w'iki gihe cya muri vision twabonye na wa wundi wa kera wagiraga kwihangana washoboraga kuba yaba ari mu gihe atari kumwe n'umutware we ariko akamenya ishingano ze n'ahabarizwa niya ndavuze yego iby'iki gihe wavuga ko biri guterwa n'iki turi kubira kwibanda cyane tuvuga yuko ushobora kuba ari jenda urabihakana kandi uwo mugore nawe azi gukora muri iki gihe umugore azi gukora muri iki gihe umugore yatunga umuryango umugabo anahari umugabo yashomerwa kuko wenda muri iki gihe nta masamba agihari sibyo emi nta guciye mu ijambo uvuga kera umugabo yavaga mu rugo papa yarakureraga wamara ku musore akagukwerera cyo bitakugukwerera no kuguha umugabane akaba ndetse bakanagushyigikira bakakubera amaboko bakakubera imbaraga bakaguha umusanzu wa mbere hanyuma nawe nk'umusore ugahiga icyo twita guhiga ukuzuza yanzu hanyuma bakakuremera ababyeyi imiryango ukajya muri rwa rugo nta gukodesha kwahabaga nta ibintu nk'ibyo keretse ibyo nabyo ni ibindi niko byari byubatse siko byari bimeze uyu munsi hari ibintu birwanya abantu cyane iterambere naryo rizana ibintu byinshi navuze ngo byiza ariko kandi n'ibibi birahari ikintu cyose gifite ingaruka nziza n'imbi na kera hari ingaruka nziza zabyo ariko hari n'imbi ariko twasanga umuco wa kera tugasanga kera byari byiza cyane kuruta ibibi ibyiza byari byinshi kuruta ibibi hanyuma rero uyu mugabo urumva ko nuko nyine byari bimeze uwo munsi rero abana bose ni mu mashuri bararangiza amashuri isuka bafite nubwenge nibwo bagiye gukoresha n'ugushakisha hanyuma systeme twinjiyemo ni systeme kubamo kubaho kubera ko ufite akazi ukora hari cyo winjiza uyu munsi rero Emi washakanye na Diane bari mu rugo Emi afite akazi babanye neza nta kibazo imari mu nshingano neza ariko ejo Emi akazi karatakaye gatakara Diane nawe afite akazi nibisanzwe hari ikibazo nta kibazo ko Diane nawe azana wa mugabane ari kubona muri ka kazi imaga akomeza kumufasha kujera bagatungurwa nimba uyu munsi nkorera na menshi kuruta umugabo wanjye akorera kuko nabyo bibaho ntabwo bivuze ngo nsuzugure umugabo ariko si ubundi umugabo ko ari cyo cyubahiro cyawe uzi ko buriya umugabo icyubahiro cy'umugore ni umugabo ese ubwo urabyumvise icyubahiro cy'umugore ni umugabo biravuze ngo rero wa mugabo niba mubona yambaye ishati hano ariko ntigipfuka gutya bene nk'aha gutya yarashwitutse kubera gusaza kumesa ubwira shaje kubera ko nta buryo nta bushobozi bundi afite ibyo yabonye yibanze kuba ari gutunga urugo ari gutunga abana umugabo mu nshingano ze noneho rero we madamu kuba umugabo atakaje akazi ariko nawe hari aho ugeze cyangwa se urimo uranacuruza yaragufashije urabishinga cyangwa nawe ufite ubundi buryo wabibonyemo si ngombwa ko ari nawe wabishinze nawe mufashe ntibivuze kuba atari bukirosova amafaranga mu ntoki ko agiye kubaho nta faranga atunga ubushize naravuze ngo paradizo urayiremera sibyo umugabo menya ko nta mafaranga afite ese ubundi ko asanzwe atunze urugo ntiwanayamuhaka yajera uzi ko yamuhaka nayagusubiza urayamuhaka nayagusubiza nese arayamaze iki
ashaka kuyakoza mu ntoki akabona ko umuhaye icyo cyubahiro akayagusubiza. Ubwo abadamu hari abantu baba bameze nk'ababana, umwana umuhereza ikigori mu kanya wamubwira uti mpagashyira inyuma gutya. Ako ubundi umugabo wawe aciye hariya yambaye neza asa neza, ninjye nkwiriye kumurebera ko ari gusa nabi, nkamugane ko kuri gusa nabi, noneho ntabwo uherutse kwiyogoshesha, dore ubwanwa bwameze, dore umusatsi wameze, ndi ijisho rye, ndi umufasha we, sibyo? Nk'uko nawe hari ibyo andebera akabimenya. Biba yaravuze ngo ababiri baruta umwe, niyo umwe aguye aramubyutsa. Burya n'umwe niba yabasha gukubita ngo umuntu umwe, ariko noneho babiri bo bamunanira, siko bimeze? Rero ababiri bakwiye kubaka nyine nk'ababiri, sibyo? Mugabo wanjye nimba mbona se amafaranga ntayafite, ngiye nyafite, kuki ntamugurira ishati nziza, nkamugurira ipantaro nziza, nkamugurira inkweto nziza, n'ubundi yatambutse babona ari umunyacyubahiro, ni n'umureba mu bushomeri, kandi na yandi ufite muherezeho, mubwira uti nawe ugendana mu mufuka he kugira utaza gukandagira inyanya akagira umuntu ugusuzugura. Iyo basuzuguye umugabo wawe, wowe madamu n'abana musuzuguritse inshuro icumi. Ariko wenda tubanze dusubireho inyuma gato, tagira umugore wumve ko twamugumuye cyangwa uri guca yuko wenda ari abahanga bateye imbere bazi no gushakisha. Oya ni sawa, oya ni sawa. Ahubwo n'abadafite akazi nabo ntibajye kugashaka. Uyu munsi iterambere riri ku muvuduko, gusa birinde kwishyira hejuru y'umutwe. Ntabwo ukuboko k'umugabo kwatunga urugo gusa ngo urugo rube satisfe cyangwa urugo biba bihagije, ntabwo byakunda. Ariko ninza n'ukuboko kwanjye nawe akazana ukwe, turi bubihurizemo rwa rugo rwacu turuteze imbere. Nimba nazanye amafaranga yanjye nabonye, nawe yazanya ye bamuhembye, biravuze ngo tugiye gushaka imishinga dukora. Urumva kabiri ntabwo kangana na gatanu, sibyo se? Yego. Hanyuma rero cyo numva nabwira abadamu, ntago navuze kare ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, aho babivugaga cyane bakurikije ko nk'abasore bajyaga bakuru ugasanga barasoretse rwose, arashaka kurebera se ku rutugu. Hari n'igihe ubyara umwana agakura akaba muremure, kikaba cyumvu kinini, akabijeya ibyo abo bitamajeya muri ino minsi, papa we akajya amurebera nka hano. Nubwo yakura nta rutugu rushaka kuzamuka ngo rusumbe ijosi. Umudamu rero nawe naho yagira ibya mirenge, yewe niho yagira n'amato n'indege, niba ari umugore w'umutima nta na rimwe azumva ko ari hejuru y'umugabo we. Umugabo ni icyubahiro. Sindi kubyinjiramo cyane, ari ibintu twavuga tukabyimbika, ariko amasaha nayo abatugerera. Tureka duce hejuru, wenda nihagira ikintu abantu bazakomozaho tuzongera tubivugeho, nabo bajye baza ariko tunaganire. Yego. Ubwo kare twigeze gukomoza ku kantu kuko hari abantu kera bagiraga gutyo bakagira indi myirukare nabo itari myiza, ugasanga ari ukuntu birwara, kandi yego nubwo twemeze ko ari umuco ariko ntabwo byari bihwitse. Rero nta mpamvu yo kuba umuntu yagiranye ibintu bya kera ngo abizane abibanira hirya ngo abizane abishyire muri iyi si ya none turimo. Emi, abagabo ba kera bajyaga amafuti navuze ngo yahozeho kuva na kera, si kuba papa hari aba byahoze gusa, ahubwo ni uko abanowa byaba basogokuruza bo muri bibiliya ba kera bo mu binyabihumbi nabo byahozeho. Biravuze ngo muri icyo gihe cy'umwuzure za Sodoma na Gomora hari byahozeho. Ariko ntabwo dukwiye kubishyigikira ngo bikomeze, ahubwo dukwiriye kubirwanya muri uburyo bwo kuganira, kungurana ibitekerezo, nyaboneka no gusenga. Nahoze mbabwira ko urugo rutubakiye ku isengesho n'ubundi rwasenyuka. Buriya ba kera bo bajyaga bapfaga kujya kubibwira za nyabingingo zikabafasha uretse ko zabarangizaga nabi. Ahubwo twebwe dufite Imana isumba byose, yaremye ijuru n'isi, ari nayo natwe yaturemye. Iyo Mana niyo igomba kubidufashamo. Abagabo bagiraga amafuti, ariko ntutekereze ko n'ubungubu ariho yoroshye. N'uyu munsi amafuta ariho, ariko ntituvuze ngo ayo mafuta akomeze. Uyu munsi umuntu wese uri kunyumva, nanjye n'abanjye bose, twese turi kwibwira nabo tubabwira, baba bakuru baba batoya, hari imico ibiriho ariko tudakwiriye gushyigikira, ahubwo dukwiriye kurwanya. Kandi
sinzi umuntu twahoze tuganira kare ako wasanga umuzi turavuga ngo nta muhanga mu by'uru rugendo yego uru rugendo rw'urugo ni urugendo rukomeye kuko ni urugendo umuntu agenda igihe kinini kandi rufitemo inshingano ikomeye urugo iyo rurimo burya uri umushumba w'urugo rwawe umugabo ni umushumba w'urugo rwe na madamu nawe ni umushumba ubwo nimba umudamu ugaba ari umushumba ntanye bavuga umushumba kazi sinyishye ikinyarwanda simbizi ariko gutyo umushumba umushumba kazi ni ikindi kinyarwanda hanyuma rero dukwiye kuragira izo ntama twahawe rero ujye usanga ku kantu wagakomojeho uravuga ngo bivuga ku ngo za kera ukuntu abantu babaga bakennye umunsi ushobora kuba ukennye kandi na kera byabagaho umunsi ushobora gukena warubanye n'umugore neza agahita aguta akigendera rwose uyu mwana wavukiye i Kigali ku itara mu mata mbega mayoneze breba iyo ukennye akazamo kuburara aravuga ati reka njye ntabwo byavamo ntabwo byakunda rero bivuze iki biravuze ngo urukundo hari ahantu ako kantu nashatse kuko tugaheraho kare ubundi urugo rwiza rwubakitse neza ni urugo rurimo urukundo urugo rufite urukundo nyarukundo bifite fondasiyo y'ahantu mwaturutse uyu muntu nubwo ari umuntu wakomotse mu mujyi ahantu mu bisubizo ni ukuri mwabana uri umukene akakwihanganira kubera urukundo gusa ndabikurahe muri birarimo umukecuru witwa Rusi n'abakazana be ngo Rusi yari yaragiye bahunze mu gihugu cy'iwabo hari haraje inzara iteye ubwoba hanyuma bajya gushaka imibereho aho bageze abahungu be barakura baranahashakira hanyuma rero bamaze gupfa abahungu be ngo arabwira ati abwira abakazana bagiye kugenda ati bana banjye dore nta nubwo rwose nenda kuzabushaka umugabo ngo mbyara abandi bahungu mbabashyingire icyiza abakobwa banjye dore mwese nta wari wagera n'umwuzukuru ntaki nimwisubirire mu mazu y'iwanyu musubire kwa ba papa wanyu muzongera mubona abandi bagabo babarambagiza babagira abagore urumva yarabahishije n'umugisha nta muvumo bari bajyanye ariko ngo havamo umukobwa umwe aravuga ati jyewe uwo Rusi nyine nyirakwe twaga Naomi aravuga ati njye sinshobora kugusiga uriya mwana se aho urumva iwabo hari heza yari abizi ko hagiye kujya ari mu gihugu cy'amapfa ari mu gihugu cy'ibibazo agiye koko nta n'umugabo asanzeyo ni nyirabukwe ariko yari yaramukunze hari icyo yari yaramukundiye yari yaramukundiye Imana ngo yamubagamo kubera kumukundira Imana yamubagamo gusa aravuga aramubwira ati rwose ndakwingize undi ati winyinginga kugusiga aho uzaba niho nzaba aho uzagwa niho nzagwa bahampambe Imana yawe izaba Imana yanjye yego aramukunda rero umugabo wawe ntago wamwanga kuko yakennye urumva bibaho mu rugo ubundi hagomba kubamo kwihangana umugore ntabwo wamwanga kuko yacitse amaguru oya ni umuntu wawe ugombye kumwitaho uko byamera kose ukamusindagiza ukazamugezayo emi ndumva ariko nabivuga reka wenda tugana ku musozo ni nk'iki uza gusaba rero iyi miryango bagenzi urungano rw'ikigero rw'iviziyo kuko niho hari kugaragara yuko twebwe tudashobotse iyo tugeze ku rungano nigeze kujya mu modoka ndeba abana barimo nyine nagize ni amahirwe yego yo kugendana n'abo bana mu modoka abasore inkumi abana bakunje bashyize aha ngaha umukunje umeze utya bari mu miziki yakubisemo cya shenete kigera nk'aha ngaha ikabutura igera ndavuga ni mwaka byaramye ni ukuri kose iterambere ni ryiza ariko habeho izindi nyigisho ndabakanurira abasore ndabareba nkajya ndeba ukuntu mu gihe cyacu muri mirongo mu gihe cyashize rekane kuvanga idosiye ariko mwibuke mu gihe igihugu cyacu cyari kiri mu mwijima mu icuraburindi
ukuntu abasore babaga bafite ishyaka ryo gushaka ukuntu bazabohora igihugu izi nkotanyi nk'ayamana yo kuba ahangaha harimo abasirikare abo bakunje batya zino kabutura zigera aha sibyo wakubise Jeannette yageza nta nicyo bitwaye rimwe na rimwe akosaba abantu barimo abasirikare kweri aho ayayayaya simbizi ntabwo mbizi akubura no mu cyari wacu abantu mwakuriye mu cyaro rwose ndabasuhuje twakoraga ikosi mu cyaro burya haba ikosi ryiza ntabwo nabyo byinjiyemo iyo nayo niyindisije ariko umuntu wakuriye hariya akamenya kuzamuka mu buzima agakura akabaho akavamo umuntu uriya muntu abasoje ikosi umujyanye mu gisirikare yakora rero abana bo ikintu nababwira ni uguhindura intekerezo ibihe byiza tubayemo none ni umugisha w'imana n'ubuyobozi bwiza dufite ariko nahoze numva baba batubwira ngo umuntu yashaka amahoro ategura intambara ntabwo turimo dutegura intambara rero kuko ibyo ngibyo imana yaduhaye abantu babitureberamo ariko wowe musore wowe mukobwa niba ushaka kuzagira amahoro ejo hazaza tegura intambara tekereza ibibazo ushobora kuzahura nabyo ejo hazaza utangire kwibaza ngo mbese nabibamo nte nabivamo nte ese ngeze mu rugo ngasanga uyu mugabo wenda inza mbwira ko afite yaranambeshye ngatangira mu bukode wacu tutarigeze dukodesha nagaruka kwa mama nkamubwira ngo mumpe inzu bibaho se wapi ese nabigenza ni gute ejo nzabaho ukava mu mikino ntabwo ubuzima bw'abana b'abakobwa b'ubu n'abasore b'ubu buriya abakobwa ba kera ubwo ndavuga kera hanjye ariko nayo twabaga dufite bakuru bacu tureberaho byo ni ukuntu babaga ari abantu bona bazindukiye imirimo y'iwabo nta mukobwa iwabo babwirizaga ngo urakore iki uya babyukaga biga bagabanya imirimo bazi ibyo bagiye gukora umumama wabaga amaze kugira abakobwa bakuze yabaga amaze kwicungura za ntabire ya migozi bya biki byose baribwirizaga imirimo yose bakayirangiza abasore papa ufite abasore mu cyaro yabaga avuga ati mu nkore hose hagira umuntu unkoraho yabaga azi ko umurimo misiyo ye imana yamwoherejemo hari aho ayigejeje uwo musore akaba ariwe bajyaga gututira ibiti wenda nakunze kuvuga mu cyaro cyane niho nabaye ariko no mu mujyi gusa ntabwo tureba ukuntu ba papa bazi gukanika imodoka wese kuki utari kumwigana ngo wambare isarubeti nawe umubwire utari ku papa uyu munsi tujyane kuko usanze mu rugo hari imodoka papa nyine yarayibonye ariko ntuzi aho yayikuye mu mvune yayikuyemo nawe nyine shakisha uburyo umenya ese ibintu bikuva he ni ukubona urya gusa wirira wapi menya ngo ibyo bangaburira bituruka hehe unaganire n'ababyeyi ari kubabaze kera rero twajyaga tujya gusura nk'ahantu emi reka nkasorezeho tuzabirambura wenda kera imana nibishaka wajya nk'iwabo wa emi wenda ni kwa nyokuru ni kwa so wanyuse cyangwa ni no ku bantu b'inshuti wahitiye uvuye ku ishuri kubera ko uri hasi ko kera imodoka ntizapfaga guhita zinagera mu ngo z'iwacu burije ugiye kurara iwabo wa emi wabyukaga igicuku ujya gufata umwe ngo ukubure batakubwirije ukajya ubaza umwana uti se umwe mubika he ati buretse ndaje nkubure ugahita umubwira utoya uti nanjye ndoza amasahani rimwe na rimwe bakajya banakubuza ariko babaga bagira ngo bakurebe ukabyuka ugakubura ukoza amasahani ugakaraba ngo utahe uzi ko wakarabaga ngo utahe bakureba umumama yakorera cyangwa papa akabonera umwana akabonera umukobwa mwiza bakaguha n'itike kandi wari wagiye gusaba icumbi none abakobwa b'ubu yaje iwawe ni ukuryama mu gitanda fuhara ekuteri se mbega akajya abaza harya wa mukozi wa hano yitwa nde ni ko arona nawe agatuma nk'uko papa arimo atuma mu rugo cyangwa mama ubona ni umukobwa utegereje umugabo ejo hazaza ese si ikibazo ikibazo gikomeye reka tusengere wenda udusengere dusabire ejo kuko ni birebire ntabwo twabigomba ibintu kandi twagiye twinjiramo muri sije nyinshi dore twagiye dukomaho hose kandi tubirambure ako tuzagenda tuganira si na hano honyine hari ahantu nteganya kujya nkorera ibiganiro hari televiziyo imwe yitwa
Peace Joy. Duteganya kujya tuhakorera ibiganiro dufite intego yo kugira ngo twigishe abakobwa bacu, twigishe abasore bacu, twigishe abadamu bagenzi bacu, duhugurane. Mbega nta muntu, nta muhanga mu by'urugendo, ariko navuze ngo twakwigishanye. Rero Imana idushoboze. Yego, Imana izabashoboze cyane ubwo mu minsi ya mbere ubwo abantu bazajya bashaka barebe baboneyo. Yego. Yego, reka dusoze noneho udusabira umugisha kugira ngo turusheho kwiga neza dufata. Yego, Imana iduhe umugisha. Tugiye gusenga, ariko turimo dusenga twavugaga ku rugo. Turimo turasenga ngo Imana yubake ingo. Ingo z'iwacu, ingo z'Abanyarwanda. Imana idukize icyorezo kiri mu gihugu cy'iwacu cyitwa divorce. Imana idukize icyorezo cyitwa divorce kimeze nabi. Kandi kubera ko ari ibintu byamaze kumenyerwa, abantu babihinduye nk'umukino, ni vaevi. Imana idukize icyo kintu. Imana ikidukuriraho mu gihugu cyacu no mu isi hose, kandi ntitwisabira twenyine nk'abantu b'abanyabugugu. Tugiye gusenga dusaba Imana ngo idukureho divorce. Ariko tuvuga aya magambo, birashoboka ko mada wari wazinze ngo utahe, anigihe umuntu ataba atashye agiye muri ghetto, aho kuzi kuva mu rugo ukajya muri ghetto biragatsindwa n'Uwiteka Imana. Ari n'igihe utaba ugiye muri ghetto ukaba ufite undi mugabo ugushutse ukuvanye mu rugo akujyanye ahandi, utaye abana sha, uzi ko ubusize abana. Aba bana nibo baguhaye icyubahiro cy'uburiwe, nibo bakugize papa, nibo batumye witwa papa, wowe papa wataye ushaka guta urugo, nibo batumye witwa mama. Iri ni izina ry'icyubahiro ritabonwa n'umuntu uwo ari we wese. Izina batagura. Uzi ko umwana nta muntu wamuguha. Ufite amafaranga miliyo et de miliyo ntabwo wabona kugura umwana. Uyu ni umurimo w'Imana. Mbibutse ngiye gukoresha iri zina, ariko ntabwo mbasuzugwe kandi ntimwisuzugurire muri ryo, ahubwo ndajya ngo mbumvishe uko turi, abo turi bo. Muri aba bana Imana yaduhaye, twebwe turi abaja b'Imana, abagabo ni abagaragu b'Imana, biravuze ngo twebwe turi abayaya b'Imana, turereye Imana hariya mu ngo zacu. Kuko Imana yanabishatse yagukuramo, uyu munsi ishatse yankuramo, ikazana undi muyaya agakomeza abarira. Iri zina mwihangane ndikoresheje kugira ngo mubyumve, si izina ry'agasuzuguro. Najya ngo mbumvishe rero rwose, wisiga umurimo w'Imana, kuko uvuye mu mugambi w'Imana, uvuye mu murimo w'Imana, uvuye mu kazi Imana yaguhaye. Kandi abantu bonona umurimo w'Imana uzabicisha. Uyu ni umurimo w'Imana turimo twebwe. Imana itugirire neza. Wowe wazingaga rero subiza, bisubize kuri portemanto, ahubwo uduhamagare dusenge tukugire inama. Turakubwira n'abandi bantu, tuba dufite abantu, abapasiteri, hari abashumba tugiye twigiraho, twigiye ku birenge byabo, hanyuma turakurangira umuntu wagusengera, abantu bakubagira inama mukubaka mugakomera, ntiwongere rwose ubivemo. Uyu munsi umbyumvise mbivuze, menya ko ari ijwi ry'Imana rikuvugishije. Subiza inkota mu rwubati. Mana data wa twese uri mu ijuru ryera, twaganiraga n'abantu b'ingeri zose, kandi twaganire mu izina ryawe. Turaganira twifuza ko haba impinduka mu ngo zacu, mu ngo z'Abanyarwanda. Turasenze kugira ngo Uwiteka Imana Nyiringabo uzibe ibyuho byose, wice ibyuho byose Satani anyura amaze gutera ingo no kuzisenya. Urugo ni umuryango, urugo ni umurimo w'Imana, urugo ni umushinga w'Imana, n'umushinga Imana ikora igahuza abantu, ikarema abantu inyuze muri abo bantu yahuje, kubera ko ntabwo ikirema ikoresheje ibyondo. Niyo mpamvu Satani arwanya urugo, niyo mpamvu Satani yanga urugo, niyo mpamvu Satani yanga umuryango akawurwanya urunuka, ashaka kwica ngo awurimbure, abana bahindure mayibobo, abakobwa bahinduke mayibobo. Mana yanjye, nutugirire neza. Izi ngo nizisugire, nizisagambe, abakobwa babe mu ngo za ba mama babo, abasore barererwe kwa ba mama babo na ba papa babo, tukugireho umugisha uri Imana. Dore Abanyarwanda bajyaga bavuga kera ngo uri Rwanda ariko ugataha mu Rwanda, ntabwo ariko biri, kuko uhora uri iwacu kandi ukabera hose icyarimwe. Ariko turasenze ngo Abanyarwanda utwiteho mu buryo budasanzwe, uturindire ingo, urinde imiryango yacu, urinde igihugu cyacu, urinde abacu n'ibyacu, tukugirireho umugisha kuri Uwiteka, tukweretse igikorwa cy'umugisha kiri imbere hariya, nacyo turagisenge kugira ngo Umwami uzadukore imirimo n'ibitangaza nk'uko tubyifuza. Kandi uko wahoze utugenzereza neza kera n'uyu munsi, wongere utugirire neza, uzakomeze uturengere, tukugireho umugisha none n'iteka ryose. Urwanye Satani uturwanya, Imana iganze mu mitima y'Abanyarwanda bose n'abakunzi bose b'iyi Irere TV ndetse n'abantu bo ku isi hose. Urakoze kuri Imana, yumva gusenga ni mu izina rya Yesu. Amen.